Umunsi, mbega umunsi, mbega umunsi! Ya ya ya, iki kintu bampaye iki gitelefoni ni telefoni ese kamaye yatanyeretse ukundi? Ndahamagara umukobwa wanjye ne anyeretse aho bakanda fisi. Njyewe abantu baranyubuye, aramereza ikintu sinzi kugikoresha, aramereza kugira ngo bagura ngo nanjye iki mituyu, aha mituyu se ndayishyira he? Hamwe ngashyiramo 100, ndarishyira heza ndariseseka. Ariko nibutse ko yongera akambwira ngo bara njye ku uriya mucuruzi mupenzi yoherezeho 100. Ndamenya babigira batera. Akana kanjye gakoze ukuri ni gatoya se ntukabyara, reka mpfe kugatuma naho 100 kagende se kari karera. Abana b'iki gihe nabo baba babunze kari uresha uri he? Banguka hano uba wagiye ugatorongera iyo ngiyo ubona ndi gutumenya. Ngenda sha, enda genda kwa mupenzi baguhe imiti nzanira yute mu minota 2 ubuje. Kutagenda ucakora icyo ngaho utabakumera imiti nzaniye sha. Nihamagara umukobwa wanjye uri mu mujyi. Ko bamenya babikoresha ndetse ahubwo yewe areka bubu we abo uhesha mpereza nshyiremo, mpereza iyo miti nshyiremo, mpereza se sijya vuba cyane. Bambwiye ngo bayohereje. Ngo iki? Bambwiye ngo bayohereje. Ni ukubyara ni ukuntu gusuka amaga ariko sha niko jewe ndagutuma ngo unzanire miti wowe ukagenda ngo bayohereje. Bayohereje se irihe? Iri hehe se kuko mbaza? Bayohereje ryari? Bayohereje se izana amaguru? Izana amaguru ra? Si wowe mbaza? Kugira urwana musigarana kakaba akagoryi gusa ito. Tujye genda vuba ujya kuyigarura. Nako reka nze tujyane sha. Reka nze tujyane. Reka nze tugende vuba. Nze tugende vuba. Tugende vuba ujya kunyereka aho wayiguze. Kuko kurubona rugenda n'umutwe we. Tugende. Uziko ntunguwe. Nuriya yigwa? Niwe yigwa? Reka nze sha mbanane na kara kagabo. Nta n'isoni sha. Sha ufite urusaku. We, abaye wa mushenzi wowe. Nuko urampora iki rwose? Urampora. Jewe ndatanga amafaranga 100 ngume miti ukabwira umwana ngo wayohereje. Wayohereje se zana amaguru. None se wajyanye umushyire mu mufuka? Ako urahora ari njyewe. Niko shaka do. Vayo hano. Aze si cyura mushaka iki? Sha simiki bagutumye sha. Ntayo mpaye. Wayampaye 100. Mpereza mukabyara. Mpereza. Mitiyu nayohereje muvandi. Wayohereje ariko byuko. Ko tutahuye burya gusaza nuko nguko bigenda. Ko tutahuye vayo. Reka nze ngusobanurire hasi. Vayo nze ngusobanurire. Muzajya mufata amafaranga y'abaturage muyajye. None se urabona ngiye wambaye gutya zana telefone yawe. Zana telefone yawe. Zana telefone. Kari yanjye se ni yawe. Nyine zana telefone yawe. Unsobanurire ibya mitiyu. Dore mitiyu rero ukuntu bigenda. Iki se? Mitiyu ntabwo bayifata ngo bayitware mu ntoki. Dore telefone. Zana telefone nyikwere. Bamutumye mitiyu yanga. Bamutumye mitiyu y'100. Subiza 100 ryanjye. Ariko se abasaza b'iki gihe ko byuka. Aya mafaranga ari hano nanga. Sibyo? Aya. Hano handitse kangahe? Ahanditse kangahe? Ubona ari 100. Si 100. Ubu mpoye iki? Mpoye iki? Mpoye iki? Abaturage bari kubireba. Si umfashe mu ijosi. Mpoye iki? Ntamaze sha. Mpoye iki? Uje naha muri quartier wambaye ibirenge. Uzi ko nahita mpamagara gitifu ubu ngubu. Igitifu? Harya nimero ze. Oya, ntabwo byumvikana. Winkoraho. Igitifu tuba tumwihoreye, sibyo? Bigende bite? Nyine. Njye ntabwo nzi ibintu by'ikoranabuhanga. Sibyo? Ntabwo nzi ibintu by'ikoranabuhanga nyine. Ariko abantu gusaza ntabwo ni abasaza baba batazi aho iterambere rigeze. Wajya se nyimwe mu mufuka aza yikwa. Kama telefone yanjye nyine gende. Nyine nabyumvise. Ubwo mise mbimenya nyine ntaho genda. Ndagiye ariko urabona akavuyo ariko nyine ubonye ayanjye nyine kutayarya. Yanjye ntabwo bajya bayarya. Iryo jana niryo nari kurya. Ibi bintu birimo hano urabona iryo jana ryari ryo nari. Nyine nanjye nibyo byari binyobeye. Hakubonye kanjye nakuvuna we. Nubwo nshaje jewe nyiri muto nta muntu wankinisha. Reka nkubwiye. Urumva? Nubwo ushaje wanduranya pe. Namaze sha. Jewe yanjye nta muntu ujya uyarya uko abonye. Ntabyumvise. Reka genda.